na finari cyangwa bari muri kimwe cya kabiri a twagiye arembo uko urarinda umuvugizi wa guverinoma y'u rwanda wungirije aza hanejo yasobanuraga ku ibaruwa yanditswe n'umuvugizi ariko mu izina rya guverinoma nyine madamu yorande amakoro umuvugizi w'i kigali y'u rwanda harimo ijambo rivuga ngo batazihanganira n'ubundi akibazo ntabwo bazihanganira ibirego bya hato na hato icyo cyumvikanye yego uretse kumva nyange urimo uneditinga hano nge uhuza amajwi n'amashusho hanyuma ngo nta nkengero wo gushyiraho ucuritse ntibungabane ushyizeho ucuritse reka abacuritse hano muri benshi noneho ariko harimo ijambo rivuga ko barimo gusatira inkiko z'u rwanda ubwo turavuga boda cyangwa imipaka ibyo bintu rero kandi bafite intwaro nini ziremereye numva ibintu ari binini biraremera kandi yego intwaro nini ziremereye ibindagira ngo tubihuze uko generale kenge yanshubije atuseka neza ntuseka nyuma jenarale ubwo ntiyari ahiye n'uyu mudepita tubintu ntibimeze neza yego ndagira ngo abantu mukomeze muhuze amajwi n'amashusho inkuru yuzuye imboni y'akarere ka rucuro hanyuma majoro wiririningwamo akaba umuvugizi w'inyeshya yambaye wa kongo yita umutwe w'iterabwoba akavuga ati madamu sikovya ntikaramenya kugira imana ati gahunda dufite kupiga haduwe kumufikisha mbare ariko bari kwiga ikinyarwanda kandi ari mu nzira ijana n'umwe isa abo kuri vwiyo interiviyu mu kinyarwanda vwiyo ya ubune nge nge nababwiye ko urabona paul ngo afunze niwe wari ufunze ngo atuma kuri yezu ni iyo hantu ati mu mpumbo ni wowe komfunze ameze nabi ngo yeza mutumara mubwate igihe ntumubwire ati impumyi zirabona abatavuga baravuga ngewe abantu batavuga ikinyarwanda bagomba ubu wiririgwamo asigaye atanga interiviyu mu kinyarwanda bikoze ye ngiye atanga imbuga ntitutangire akajya mwirwa hanyuma rero hevi wiponizi baravuga ko zegereye urupapuro hafi na boda. umuvugizi we muventuru wa arambwira ati turunabapiga tuzabakubita tubageze kure setu kure ni nawe niba abekiriye nawe namuha aje ngo kure ni ngo uzahamenya vuba eee ni kwasubiza kandi ejo wibuke ko naremuko urarinda yatubwiye ngo hari ibyo ntababwira nundi naramuha aje ngo uduce mwafashe nutuhe mbaza biri ngoma atuzatumenya vuba ubundi muri operasiyo operashoni afe ntiyarirangiriyeho de amakuru yaraye aye akaba anaramutse ngo abantu barimo barabibona ahantu hirya no hino harimo no ku karubanda nayateyeho arimo aravuga ko ikigo cya rumangabo cya gisirikare bimwe mu bigo bikomeye muri aka gace ingabo za leta arizo efuperi desi zasohotse n'intwaro zabo barimo barahunga bahunga baterera bahunga inyeshyamba zabafungiye inzira zishobora kujya mu bindi bice usibye kuba babemereye babasigiye akantu k'akayira ko kujya igoma ingabo zirimo zirerekera igoma niba basohotse mu kigo cya rumangabo batwaye byaba imodoka by'ibimashini biba biriho izindi zizi ziriho bya bindi hari iziba zifite utubindi zifite udusafuriya iziriwe ikimeze nk'itiyitwara amazi yo muri wasake urumva byose babyerekejeyo bose baje igoma hano ntabwo wumva ko umuvugizi wa guverinoma y'u rwanda afite amakuru ku intwaro nini zirimo zisatira umupaka muri bya bindi atatubwira atatubwira n'ubwo mu itangazo ryabo bavuze ko intwaro nini zirimo gusatira umupaka w'u rwanda ndabivugane niba ingabo zahunze mu kigo cya rumanga za kongo zishoreye bya bibunda zari zifite zizigoma umuvugizi w'i ati barasatira umupaka wacu bafite ubwo ntabwo murimo bo ko ko ahongaho hariho amajwi n'amashusho bihuriye aferi kabiri arangiye biravuga ko ekenga akansu biza tuwuseka neza n'useka nyuma yorandati ibitwaro binini birasatira umupaka wacu emuventurati turamuka ubitatu mugeze mbari sibyo uyu mudepite uhagarariye iki gice akavuga ati ntabwo ibintu bimeze neza ahubwo ikibazo cyanyu nsigaranye bavandimwe imwe muzi ibintu byakora arimirasire gore hari amakuru ufite ngo i Kigali i Kigali ngo bakubise umuntu baramukubita baramukubita byari nayinite fo ngo banapige umuntu baramupiga baranjye baravuga bati nacu ku kiraro cya nyabarongo ashobora gusiga giciye kugira ngo tutamukurikira bugesera mutabare adaca ikiraro sibyo kandi tugomba gukubita uyu muntu akava mu mujyi ubwo abarwanaga mwimura abazi sibyo eee wa mwana nshaye yashyiriyeho kuri eee abari kuri yutube murebe dore bya bintu ibyo ari niba bigenda mu mashini bifiteho ibintu bimeze nk'amatiyo y'amazi abagira ngo bitwaye impombo z'amazi ariko burasiko veyamba aranasomye ubundi nkibi kukimba imenya nshyashya simba bishyisi nisanzure urumva ariko kugira ngo umenye ko umwana w'umuntu ari mubi tekereza kurema iki kintu kimeze giti ushaka ngo kizarasa umuntu udapima ibiro magana atatu gipima toni nshyashya twaragobaba abana b'abantu izo terime zajyaga zikoreshwa na mushuti wacu bambi wagiye tuza yanga nani muhe kuruhuka iteka rwose niba wajya guhugira urirya akareba nk'imbwi ihagaze muri firime imbwi ikabirahiza nka nkashebuje arwana nundi muntu ukumva nyinavuze nk'iki imbwi itekereza akavuga ati'' ati iyi imbwi iravuza atari ko abana babantu baragoye koko ubu murapfukamu ni ko imbwa yavugaga nange reka nibera imbwa nibaza abana bantu bage noneho ayo makuru avuga ko i kigali barimo bakubita umuntu wibera imbwa none kubona ubonaho abagabo bari bahashiriye wakwibera imbwa wabike urumva amakuru avuga ko bavuze bati mureke tubasigire akayira ko guca hari urabona hano sikoro bahita ngo ikihari nyabyondo eee ni rero ni mu mufungire i kigali ariko na hari ikiraro ikiyo kiraro cya nzovu uturutse wava i kigali nta kiraro wambutse nta kiraro kirara ku giti cy'inyoni yego ye kiriya kiriya niyo wagica ntibyabuze abandi hari aho wasimbuka inzira zari nyinshi zigenda mu byuma cyaruguru se kiriya kiraro ni igiti ubundi kiraro kiba uzatinye naho umuntu atacisha amaguru mu mugezi none noneze kariya kagezi kahariye ntiwakambuka ikiraro kiriho ni icy'imodoka ariko nticyabuze umunyamaguru kugenda munsi harimo umugezi wa nyabarongo nyabarongo nyabugogo nyabugogo abantu niba yambuka wa mugani wa tewati twambutse ibiziba twambutse nyabarongo tuzananirwa ibiziba bacanzovuye ngo baragendura banabaraguta babasigira irembo rya ryanzovuye kugira ngo abavandimwe bigendere uko buriya uzatinye gufata umusirikare ukavuga uti kamugote simusigira akayira ni nko kurwana n’injangwe mu nzira kwica kandi wenda uyisigiye akadirishya wayataka yakumva irembejwe ikagacamo buryo iwa wakoze umuti abavandimwe ngo nabo bafite ukuntu bagosa aho hantu ku buryo basigiye abavandimwe inzira ibajyana igoma ariko nsigaranye ikibazo kimwe abavandimwe bari ibiciro n'ahandi nibamara kwicara bamaze kwiyegeranya bakavuga batirekana goma tuyikuremo tubasohoremo barajyayo tuvugishe ukuri ahaaa ahaaa mpapu umuntu ayibona ndabona mo rwanguba aho hose ubonaga uba naho hari ibitaro aho hose ureba rwanguba hari ibitaro rangira barayifite nta mugenga bayimaranya iminsi mukarange basaziyemo ese bafite na rutsiro yeee batayigira buriya uzi ko turengere iyo munsi yawe namugenga uziko ushobora gusanga nkanyina wawe iri ngoma yaravukiye nk'urutsiro wawe inarako nkanyina wa nyina ntabwo ngoma ngoma ntabwo ari wowe aho bwaba ari nk'undi ngoma ntabwo ari munyarwanda ni umukatanga urumva nimara kunywa iki cyayi nishobora no guhita amenyo iwabo ngeyo iyo nshonje simba amenyo urumva none undi munda ibibazo nibafate icyemezo none cyo kubataka niguma barajyayo ndashaka kumenya ingabo za fari ndetse zifite biriya bimashini twarebaga nyamara twatakigoma sida ikivuze urabibatse ndagira ngo nongere nkusubiremo inkuru ntanga kutumva urumva bafunze umuhanda ushobora kubajyana bukavu aaaa sida ikivu ntishoboka nshishoboka birasaba ko n'ubundi bapigana nyine bakabakuramo ubwo rero farde si itabashije guca iyo nzira ngo ikureho mventure ujye bukava ijye mu majyaruguru iraguma igoma noneho si aba ruguru ni icyemezo cy'uko goma bayataka ubwo izi nzira iba isigaye ni uguhungira i rwanda kandi bajya guhungira i rwanda intwaro barazisiga igoma kuko barazifite nyinshi bazanye nibazisiga igoma muventura irazakira niba haza ikigali simba beke simba beke iyi filime ukuntu yaba imeze iyi filime urumva hari ukuntu ndeba filime igitangira cyane nka zimwe muri serivisi ntabwo ari mwe bwo mwatubwiraga ahangaha ko guhunga ari nk'amazi atemba njyendimo ndabereka haramutse baje nk'igomefarine yaba kongo n'abandi bavuga ko iyi ntambara iri mediyatike kurusha ahandi barakubi uzi impamvu babivuga irwanirwa mu itangazamakuru kurusha uko mu kibuga ifite ku kibuga cy'imirwano kurusha uko hafite uburemere uzi impamvu babivuga ngo turimo turarwanira aha sibyo barimo bararwanira muri medi nyine twese turarwanira niba ari none si ubwo nitwe bakaraha muheto ndetse niba twe turimo tuvuga bakaraha muheto niba remuku bakaraha muheto niba yoranda niba ikenge niba emmanuel ni ba ngoma ni ba ngoma ni patike muyaya ni patike muyaya ni ba karemera onorabure karemera we ni honorebo ikintu kiriho ntabonga ngenera igihe aricushusha ariko ni wowe site ntambara ndetse niba warwaniye muri mediyazi wesiteyi ntambara ubu se ejo imiheto imiheto ya aresi we wari uyimutwaje hano aricyo narindimo nibaza nkuko twavuze ko guhunga ari nk'amazi aya mazi natemba ahantu ukurikije uko iyo mapu nyivuze abaye yari kwiri kuko nta nubwo ndishobora n'ibintu biba biri aho biza kandi wa amakuru ntabwo ngewe ntabwo ngende umugenza cyangwa ngo ngome mbanze mbone ibimenyetso bizajyana umuntu irahe mbone amakuru hanyuma ba nyiri kumenya ukuri bakazatubwira ikintu gihari niba koko ibyo mvuga ari ukuri amazi yaba asigaye gutemba za rubavu umuntu uhareba ahantu mu gihe cyose ntuzahaza hari akantu umuvugizi yavuze umuvugizi wa guverinoma yara tudusoza twari baje tutiriwe ibi byose bivugwa ni amatangazo arasohoka hanyuma muravuga ko mutazihangana ibitwaro bigwa hafi n'inkiko z'u rwanda biremereye umuturage uri iwe babatekereza iki batiriwe ahame hamwe batuze tuzababwira tuzababwira bishatse kuvuga ko hari n'igihe hashobora kuvuka amabwiriza uko ibintu bigenda biramutse bikomeje kumera gutya hashobora kuvuka amabwiriza ajyanye n'umwitwarariko sikovereke tuve hakurya ahubwo noneho tuze hakuno i rubavu i rubavu hari abaturage bavuga ko kugenda mu masaha ya nyuma ya saa moya